Tugomba kujya tubana mu mategeko y'umuhanda. Ubu ndagarutse twigane, dushake uburyo ki wabona provisoire. Provisoire ubu ngubu urayibona, ntabwo ikirangiza garantie. Provisoire ubu ngubu umuntu uyifite ntakongera gukorera provisoire. Ikaze, tugiye guhera ku iki kibazo cya 215. Njyewe nababwiye yuko ngomba kubagezaho ibibazo n'ibisubizo akenshi bakunda kwibandaho mu kubaza amategeko y'umuhanda. Reka dutangire. Iki kibazo cya 215 kirabaza kiti: mu gihe ukurikiranye na romoruki, ni ukubera iki ugomba gusiga umwanya uhagije hagati yawe nayo? A, batubajije: bituma ubasha gukata ikorosi vuba. B, bifasha umuyobozi wa romoruki kukurebera mu ndorerwamo. C, bifasha romoruki guhagarara byoroshye. D, bikurinda umuyaga. Rwose ahangaha igisubizo cy'ukuri kirimo ni B, bifasha umuyobozi wa romoruki kukureberera mu ndorerwamo. Mwibutse gukora subscribe wowe utari wakora subscribe. Reka tuze kuri iki kibazo cya 216. Utegereje gukata iburyo ku iherezo ry'umuhanda ukingirijwe n'imodoka ihagaze, ni iki wakora? A, batubajije: guhagarara hanyuma ukagenda gake gake witonze kugeza ureba neza. B, kwihuta wegera imbere aho ushobora kureba ugafunga ikindi cyerekezo. C, gutegereza abanyamaguru bakakumenyesha ko nta kibazo wakata. D, guhindukiza imodoka vuba kugira ngo ushake indi nzira wakoresha. Mu by'ukuri ahangaha igisubizo cy'ukuri kirimo ni A, guhagarara hanyuma ukagenda gakeya gake witonze kugeza ureba neza. Tujye ku kibazo cya 217. Mu gihe uri mu rugendo rurerure mu muhanda urombereje w'ibice byinshi, ni iki wakora mu gihe wumva utangiye kugira ibitotsi? Ni iki wakora? Mu gihe wakumva utangiye kugira ibitotsi? Hano batubajije ngo: A, gucuranga umuziki cyane; B, kwihuta cyane kugira ngo usoze urugendo vuba; C, kuva mu muhanda urombereje w'ibice byinshi ugahagarara ahantu hateganye. Ahantu hatekanye. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mu by'ukuri aha ngaha igisubizo cy'ukuri kirimo. Mu gihe utangiye kugira ibitotsi, igisubizo cy'ukuri kirimo ni C. Kuva mu muhanda urombereje w'ibice byinshi ugahagarara ahantu hatekanye. Tujye ku kibazo cya 218. Kuki ugomba gucana amatara mu gihe hatangiye kwijima? Aha ngaha A batubajije kugira ngo akarere kanamuvuduko kagaragare neza; B, kugira ngo abandi biborohere kukubona; C, kugira ngo ujyane n'abandi bayobozi b'ibinyabiziga; D, kuko amatara yo ku muhanda ari kwaka. Mu by'ukuri aha ngaha igisubizo cy'ukuri kirimo ni B, kugira ngo abandi biborohere kukubona. Tujye ku kibazo cya 218 na 19. Urimo kugenda mu nzira nyabagendwa, ni gute wanyura ku muyobozi w'igare? Mu by'ukuri aka kabazo kige neza ukitegereze, aka kabazo bakunda kukabaza cyane. Aka kabazo bakunda kukabaza. A, batubajije kuvuza ihoni mu gihe umunyuraho; B, kumunyuraho umwegereye; C, gusiga umwanya uhagije igihe umunyuraho; D, kugabanya umuvuduko mbere y'uko umunyuraho. Mu by'ukuri aha ngaha igisubizo cy'ukuri kirimo ni C, gusiga umwanya uhagije igihe umunyuraho. Nkwibutsa gukora subscribe utari wakora subscribe kw'iyi channel kugira ngo ibihe byose tujye twibanira. Nababwiye yuko ngomba kujya mbagezaho amategeko y'umuhanda ukabona provisoire mu gihe gitoya. Sawa, naho utaha, mugire ibihe byiza.